impano abanyarwanda barazifite zikina imikino yose, haba muri football, muri basket, mu magare, kurya, kwiruka. Impano zirahari, ahubwo nuko ziba zitashyizwemo imbaraga cyangwa ziba zitateguwe nkuko byakagombye kumera kugira ngo nazo zigaragare cyangwa zigaragaze icyo bizifite. Ariko abanyarwanda ntago aribo Imana yahannye kugira ngo batagira abakinnyi bakina umupira w'amaguru cyangwa bakina indi mikino kandi bafite impano bashobora no kugaragara n'aba Messi barimo twabateguye. Byaba byiza rero iyi gahunda ni ya yindi nyine nk'ibisanzwe, nitubazane tumenyekanishe kandi tubatere n'imbaraga kugira ngo ukomeze gukora cyane aho bari, aho bageze, ukomeze bashyiremo imbaraga ko igihugu kirabakeneye kandi nabo bakeneye kubaka umuryango ndetse no gufasha abavandimwe baba bari hirya no hino bavukana cyangwa imiryango yabo. Rero tubazane nta kindi bereyeho ni ukugira ngo ibagezeho amakuru y'abakinnyi b'abanyarwanda bakina hanze cyangwa bakina mu gihugu ariko bari kugaragaza impano zidasanzwe, tubategura kugira ngo bazaze gukinira ikipe y'igihugu cyangwa bazahe ibyishimo abanyarwanda. Uyu munsi turagaruka cyane ku mukinnyi ukiri muto wazamutse yiga umupira nk'abandi bana bagiye biga umupira bakagira aho bagera muri Afurika nka ba Sadio Mane, bavuyemo abakinnyi bakomeye cyane ba Didier Drogba, ba Samuel Eto'o, bavuyemo abakinnyi bakomeye bagiye biga umupira bibworanye, ariko ugasanga bavuyemo abakinnyi beza cyane kuri uyu mugabane wa Afurika. Rero uyu mukinnyi yitwa Ndayishimiye Barthazal kabisa, umukinnyi wa The Winners y'Imuhanga yamuzamuye rwose, dore ko ariho yamenyekanye cyane akina umupira, ni naho yagihamagarwa mu makipe y'abatoya y'igihugu avuye muri The Winners. Rero uyu mukinnyi ubu tuvugana umaze iminsi yibereye I Bayern Munich kabisa hariya mu Budage, niho yibereye mu ikipe ya Bayern yamushimye ubwo uyu mwana yajyagayo mu bakinnyi beza bari bamaze gutoranywa mu Academy ka Bayern Munich, batoranya abakinnyi 10. Uyu mwana we yari arimo berekeza ku mugabane w'Uburayi mu Budage, bahurira n'abandi bavuye henshi mu tudeme twa Bayern Munich turi henshi kuri iyi si bakina imikino. Rwanda rutitwaye nabi, ntabwo rwitwaye nabi mu by'ukuri barakina. Rero noneho baza gutoranya ikipe y'Abanyafurika cyangwa utudemi tubarizwa muri Afurika ariko twa Bayern Munich, batoranya abana bitwaye neza. Uyu Barthazal yajemo hamwe n'uwo bita Ishimwe Eliya wo muri Batsinde, baje mu ikipe ndetse baranakinnye umukino bakinnye n'abandi nabo bitwaye neza ku mugabane w'Uburayi. Ndayishimiye rero yaje gushimwa n'ikipe ya Bayern Munich, ubu ngubu akaba ariho yibereye yiryamiye, dore tujya tuvugana umwana yibereye mu byumba kabisa bya hoteli aho ngaho kwa Bayern. Yambwira ati ngiye mu myitozo mvuyeyo kabisa, ni umwana ukubwira ngo ahangaha narahageze, njyewe amahirwe nabonye nayakoresheje neza ngeze ahangaha, ubwo twazaga turi abakinnyi 10 nza gutoranywa mu bakinnyi bitwaye neza, tuza gukina imikino ya nyuma nyine duhura n'abandi. Biba ngombwa yuko iminota nabaga ndi mu kibuga nayikoreshaga uko ikwiri kandi nkitanga, ni nayo rero mpamvu byatumye Bayern Munich inshima. Ubu ngubu akaba ari ubwo nagarutse mu by'ukuri sinari mbyiteguye, nagiye kumva numva abantu bo muri federasiyo barampamagaye bambwira yuko nzajya muri Bayern mu by'ukuri. Ariko wa musore we ndayishimiye wagira nderekwa, ejo bundi naje gusura aho ngaho Imuhanga, twaganiriye cyane ku bintu byo gusohoka mu gihugu hakiri kare no gushyiramo imbaraga, kuko muri football haba amafaranga, sinzi niba ukibyibuka ariko ntiwabyibagirwa sha. Ntera amashaba dore uragiye shyiramo imbaraga kandi ibyiza biri imbere. Uyu mukinnyi mana yanjye nagihindutse azasigara I Bayern, dore ko yahawe amezi 4 yo gukina, ubu bari gukina match amikare mu ikipe z'abatoya, ariko
makuru ava mu Budage nuko ari kugaragaza urwego ruri hejuru. Muri kumubona hano mu kibuga rwose aba acacambuwa kabisa, abashota, ariko umwana ni umusore. Ye twaraga ni muto ariko itaka afite uyu mwana, ubona ko azavaho umukinnyi mwiza. Mwana ashobora kuzavaho umukinnyi mwiza ukomeye cyane, umukinnyi mwiza cyane wo hagati. Yes rero ndayishimiye uyu mwana w'umunyarwanda, ndetse hari n'abandi bashobora kwerekeza ku mugabane w'u Burayi, bane bashobora gusanga uyu mwana atari kwa Bayeri, bashobora no kwerekeza mu Faransa ndetse no mu Bubiligi vuba, nabo tuzabubagezaho. Rero banyarwanda, banyarwandakazi, mukundisha abana banyu siporo kandi mubareke bajye mu kintu bakunze. Nimba umwana akunze kurya, mumureke ajye mu kurya, azajya mu marushanwa yo kurya. Iki mwana akunze ariho mumwerekeza kabisa. Dore ndayishimiye ni yarazi ko yagira hanga, ariko yibereye i Munich kabisa. Rero iyi ni ya gahunda yo gukomeza kugaragaza abakinnyi b'abanyarwanda bakina hanze. Tunabashimira, mbabwira ngo ndahari kugira ngo mbagezeho amakuru yose mu gihe cya vuba. Turumva uyu mwana agira ibyo atangaza. Rero mukomeze mugubwe neza, kandi uyu mwana arabasuza cyane, munamusengera kugira ngo bikomeze kugenda neza. Uyu mwana azaduhesha ishema kabisa, niyo muri kuganira ubumva afite icyizere. Rero ndabakunda, mukomeze kugubwa neza. Ciao ciao.